rimwe nari ngiye kwaka akazi, hanyuma boss wagatangaga ahambwira ko ngomba kwibwiriza ntari umwana. Kubera ko kamere yanjye n'imyizerere yanjye itanyemereraga kwibwiriza muri ubwo buryo, muhakanira mubwira ko ubumenyi n'ubushobozi mfite bidasaba ko nibwiriza muri ubwo buryo. Mubwira ko nzabona akazi ahandi. Icyantangaje ni uko bagenzi banjye bose twari twazanye bibwirije. Hanyuma bambajije niba nanjye nabikoze, mbasubiza yuko ubumenyi n'ubushobozi bwanjye bitansaba kwibwiriza nkabo. Nyuvuga ibyo bansekera rimwe, bambwira yuko nabo akazi bagashoboye kandi yuko nabuze ubwenge. Icyaje kunangaza nuko muri abo bose bibwirije, akazi n'ubundi kabonye umwe muri bo. Ubu se ko nsigaye ndi rwiyemezamirimo, muri bo hari n'umwe uzatinyuka kuza kunsaba akazi? Icyo nashoboye nuko nerekanye uwo ndi we, hanyuma nkihagararaho kandi nkagirira n'icyizere icyo ndi cyo. Kwihagararaho no kwerekana uwo uri we ntibivuze kujya impaka no gupfobya ibitekerezo by'abandi, nk'uko nanjye ntagiye impaka cyangwa ngo nshake guhindura bagenzi banjye abo bibwirizaga. Ahubwo bishatse kuvuga kuba uwo uri we mu buryo butabangamira uwo ari we wese. Inkingi ya kane ni ukugerageza kuba uwo uri we cyangwa se kugaragara uko uri. Nkirangiza amashuri yisumbuye, mwari kunyicaza akambaza ati urashaka iki cyangwa se urifuza kuba iki mu buzima. Nari kumusubiza nihuse nti umukire. Ariko se kuri iyi si hari umuntu utifuza gukira? None se ko bose babyifuza, ariko ejo bundi nkaba narumvise ko 1/2 cy'ubukungu bw'isi cyihariwe n'abagabo 8 gusa. Mu by'ukuri wifuza kumera nk'umwe muri aba bagabo 8, ukwiye no kwemera kubaho nk'uko babaho, cyangwa se nk'uko babayeho mbere y'uko bagera ku byo bagezeho. Kuba umukire ni byiza, ariko uzegera abakire ubabaze mu myaka nk'iyawe ubuzima n'imyitwarire bari bafite. Kimwe mu bintu bazakubwira nuko atari byiza kuba ubuzima budafite intego. Bazakubwira ko ugomba kugira intego ifatika kandi isobanutse. Ntuvuge ubukire, kuko nawe udashaka kuba umukire ku isi. Hanyuma ya ntego ugasobanukirwa icyo ugomba gukora kugira ngo uyigereho, kandi ukiha n'igihe ntarengwa cyo kuyigeraho. Intego yawe ishobora kuba isobanutse kandi idahindagurika, ariko ntigereho kuko isi n'imikorere byo bihindagurika buri munsi. Ibi icyo bishatse kuvuga nuko ukwiriye kwibaza buri munsi iki kibazo: ese imico, ubuzima mbaho buri munsi n'ibikorwa nkora bihamanya n'intego nifuza kugeraho? Niba igisubizo ari yego, uzanshake. Naho niba igisubizo ari oya. Inkingi ya 5 rero ni ukugerageza kubaho ubuzima bufite intego. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko abakozi akenshi batizera abakoresha babo cyangwa se ababakuriye mu kazi bakora. Kubera iki? Kuko aba boss bizera cyane rya jambo rivuga ngo mwumve ibyo tuvuga ariko ni muri ibyo dukora, kandi bakarishyira no mu bikorwa. Mu Rwanda biramenyerewe ko umugabo nyamugabo agomba kuba imvuga ariyo ngiro. Niba uri umunyarwanda rero, ni ibyangombwa cyane kwigenzura ukareba niba nawe wizera cyangwa se ugashyira mu bikorwa iri jambo. Ese mu buzima bwawe imvugo niyo ngiro? Ese utanze isezerano urarisohoza? Ese ugira bagenzi bawe ibyo wifuza nawe ko bakugirira? Inkingi ya 6 ni ukugerageza kubaho ubuzima imvugo ariyo ngiro, kubaho uri inyangamugayo. Intego yacu mu gukora izi video si ukugira ngo ushime ibikorwa byacu, ahubwo no kugira ngo ushyire mu bikorwa izi ngingo tuba twavuzeho, hanyuma werekane icyo urusha abandi. Niba wumvise muri izi ndangagaciro hari izubura, ni ibyangombwa gufata urupapuro n'ikaramu hanyuma ukandika izubura. Numara kwandika izo udafite, ni byiza kwibaza iki kibazo: ese nakora iki kugira ngo mbeho? Uzuza indangagaciro. Ibanga ryo gutera imbere
ni ukugira icyo ukora nonaha. Murakoze.